Urabona twarakijijwe turashaka kujya mu ijuru. Ariko twabigenza dute? Twakora iki? Yesu ashimwe cyane. Icyo ni ikibazo cy'abantu benshi bakunze kuba bibaza. Ese nakora iki kugira ngo nzabone ijuru? Haleluya. Amen. Cyangwa ndira ikirokore kimeze nk'igisirikare. Igisirikare umukuru yahageze ahita afata umwanya. Yesu ashimwe cyane. Nanjye rero ubu nabonye aba bantu ntabwo babanesha. Umunota umwe gusa ndashaka kugira ngo tuganireho gatoya. Yesu ashimwe. Amen. Nk'uko wabibabwiye nitwa Bishop Felix Ruhinda. Umuvugabutumwa. Amen. Amen. Nahamagawe kugira ngo ninjize itorero rya Kristo. Mfite ubutumwa bwo kwinjiza itorero rya Kristo mu gusubira ku rufatiro kw'ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe cyane. Niyo mpamvu mfite ministry yitwa Ngoni Divine Word Ministry. Divine ni ikintu kivuye ku Mana, ni impano y'Imana. Ikintu kivuye ku Mana cyose ni divine. Hanyuma word ni ijambo. Yesu ashimwe cyane. Ministry ni umurimo. Magambo make mu Kinyarwanda ni umurimo w'Imana ushingiye ku ki? Ku ijambo. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ibahe umugisha, mwicareho gatoya. Shimye Imana cyane ko mbashije kubona umunota umwe hano hantu. Niba utarashira ariko ntabwo urashira. Yesu ashimwe cyane. Bagira ngo nganize kuri ubu bwoko icyabagirira umumaro. Haleluya. Urabona twarakijijwe turashaka kujya mu ijuru. Ariko twabigenza dute? Twakora iki? Yesu ashimwe cyane. Icyo ni ikibazo cy'abantu benshi bakunze kuba bibaza. Ese nakora iki kugira ngo nzabone ijuru? Ko numva ndishaka. Yesu ashimwe. Ntihagire umuntu ufite Bibiliya ansomere muri Yohana 4:23-24. Yesu ashimwe cyane. Umunota umwe gusa. Haleluya. Amen. Yohana 4:23-24. Ariko igihe kiregereje ndetse kirasohoye, ubwo abasenga by'ukuri basengera Data mu mwuka no mu kuri, kuko Data ashaka bene abo ari bo bamusenga. Imana ni umwuka, n'abayisenga bakwiriye kuyisengera mu mwuka no mu kuri. Amen. Imana iguhe umugisha. Yesu ashimwe cyane. Ndimo ndavugana n'abarokore. Haleluya. Ariko nagira ngo nsobanure ubwoko bw'Imana icyo ririya jambo rishatse kuvuga. Umusomali akazi yaramubonye, Yesu aramuhanurira nk'uko namwe mujya mubigenza. Yesu ashimwe cyane. Aramuhanurira, arangije yumva ibyo amubwiye ni ukuri. Yesu ashimwe cyane. Aramubwira ati, menya neza ko uri umuhanuzi. Yesu ashimwe cyane. Menya neza ko uri umuhanuzi. Ariko mfite ikibazo maze iminsi nibaza. Yesu ashimwe cyane. Kubera iki Abayuda muvuga ngo i Yerusalemu niho hari insengero nziza nzima, ni naho hari Imana nzima? Yesu ashimwe cyane. Twebwe ntitujya tubyibaza. Hari abibaza ko muri EPR ariho hari Imana nzima, hari abumva ko muri ADEPR ariho hari Imana nzima, hari abumva ko muri Divine ariho hari Imana nzima. Ariko nimwumve ukuri. Yesu ashimwe cyane. Uko Yesu yamusubije uriya Musamariya niko nshaka kubasangiza. Haleluya. Yaramubwiye ati, mbabarira unsobanurire, ngize umugisha ndakubonye. Menya ko uri umuhanuzi usobanutse. Mbabarira umbwire impamvu Abayuda bavuga ko Imana nzima iri iwanyu i Yerusalemu.
Yesu ashimwe cyane. Atariko nyamara twebweho ba data na ba sogokuru basengeraga kuri uriya musozi ubwo yamwerekaga nk'umusozi wari hakurya y'iwabo bashobora kuba baraterekereragaho kuko basomaliya mu mateka ya Bibiliya tuzi ko bari abapagani n'abisirayeli bari baratuyeyo kubera kwivanga cyane bari barabaye abapagani nabo. Yesu ashimwe cyane. Ati ba data na ba sogokuru ko basengera kuri uriya musozi kubera ikimwe muvuga ngo Yerusalemu niho hari Imana nzima. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amen. Yesu aramwumva amutega amatwi, ubwira mugenzi ngo Yesu amutega amatwi. Amutega amatwi yumva ikibazo afite. Yesu ashimwe cyane. Aramubwira ati mu gore mwiza nyumva Haleluya. Nyumva ati igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo basenga by'ukuri bazaba batasengera kuri uriya musozi uvuga cyangwa i Yerusalemu tukubwira. Yesu ashimwe cyane. Igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo basenga by'ukuri bazaba batasengera kuri uriya musozi urimo uvuga cyangwa i Yerusalemu twebwe tukubwira. Haleluya. Igihe kiraje ndetse cyasohoye ubwo basenga by'ukuri basenga data mu kuri umwuka. Yesu ashimwe cyane. Ati mugore nyumva ntega amatwi neza wumve usobanukirwe igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo basenga by'ukuri badasengera muri eperi igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo basenga by'ukuri atari abasengera muri adeperi gusa cyangwa muri divine nk'uko tubivuga. Yesu ashimwe cyane. Ahubwo tega amatwi wumve abasenga by'ukuri abari bo. Haleluya. Ati igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri atari abasengera ahangaha cyangwa aha ahubwo abasenga by'ukuri ni abasenga data mu mwuka no mu kuri. Mbaza rero uti gusenga mu mwuka ni iki? Gusengera mu mwuka ni iki no gusenga mu kuri ni iki? Yesu ashimwe cyane. Si amagambo abiri ayo niyo azatujyana mu ijuru tuyafata uyu munsi. Haleluya. Nimamba nenda gusigira nk'igendera ne ntabwo nari natumiwe. Haleluya. Ariko umbabarire uyahambire uyagire iki imamba. Gusengera mu mwuka Yesu yavugaga ni iki? Narabwira ngo gusengera mu mwuka ni ugusenga data wizeye Imana ijana ku ijana nubwo utayirebesha iki amaso. Turasabwa kwizera kw'Imana iriho nubwo tutayirebesha amaso ijana ku ijana udashidikanya na gato. Haleluya. Gusengera mu kuri ni iki? Ni ugusenga warakijijwe rwose. Yesu ashimwe cyane. Waranze icyaha n'igisa nacyo. Muzi ukuntu umuntu yanga icyaha n'igisa nacyo? Ni umwitozo. Yesu ashimwe cyane. Ugirana amasezerano yanditse n'umutima wawe. Haleluya. Ukavuga uti rero umutima wanjye twumvikane uyu munsi wankoresheje byinshi ariko nagutahuye. Amen. Njye niko nabigenje, njye nigisha abantu ibyo nagiye nkora. Yesu ashimwe cyane. Uyu munsi turakorana iki? Amasezerano. Mwuka wera uba muri njye, nuzajya umbwira ngo iki ni icyaha sinzagira gute, sinzagikora, ubwo ni uruhare rwande rwawe ugize gute wiyemeje. Haleluya. Nubwo abigisha gukizwa by'ukuri, hanyuma ukabwira umutima wawe uyu munsi wa mutima wanjye we wajya kumbwira ngo bikore nta kibazo, wawe uvuga gahoro uyu munsi ndagukinagaje mu izina ntabwo uzongera kumvikana muri njye mu izina bakandagira ukagira gute bahonyora. Hanyuma ukagerageza kuzamura wawundi ukubwira wawundi wajya agavuga gahoro cyane sikawo mujya sikawo uwo nguwo ukaba ari ugira gute uzamura. Haleluya. Nubikora gutyo
imbaraga z'umwuka wera twizije umunsi zizaza zibe muri wowe zibe nyinshi zigwire muri wowe haleluya nizigwira muri wowe uzabasha kwanga icyaha n'igisa nacyo haleluya kuko dusabwa gutera intambwe imwe gusa haleluya hanyuma ubundi umwuka wera akagusanga akagushoboza amen nimwankubitiramo amashyi ngaho noneho mpagurutse mu kubitira Yesu amashyi menshi cyane haleluya amen amen mana ibahe umugisha mana ibagire neza ningirirwa ubuntu bwo kugaruka inaha tuzaganira